Okay, twongeye kubaho ikaze inshuti bakunzi ba Camera TV Show. Muraba agaciro, muraba ingenzi. Wowe wakoze subscribe, ndagusuhuje cyane. Mu by'ukuri wakoze ibintu byiza cyane kuko iyi channel iciho ibintu byiza kandi byubaka ubuzima. Muri rusange nawe ukigera kuri channel wumve ko uhawe ikaze kuko uzahungukira byinshi aka kanya kuna subscribe ndetse ukurikira ikiganiro numva ari cyiza, ntiwibagirwe gukora like ndetse ushyireho na comment bitewe n'uko wumvishije ikiganiro. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe tugiye kubaganiriza ikiganiro cyiza, aho tugiye kurebera hamwe ibibazo byerekeranye n'ingo muri rusange, ariko ku kibazo cyane cyerekeranye n'umugongo. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu yibwira yuko arwaye indwara yoroheje, nyamara iyo ndwara ishobora kuba yamusengera ku buryo urugo rwe rwasenyuka burundu bikarangira. Ni ukuvuga rero tuganiriye gatoya, buriya igice cy'umugongo ni base y'umubiri wose. Ni ukuvuga ngo umugongo ni kimwe mu rugingo navuga ko gihagarariye ubuzima bw'umuntu. Iyo umugongo utameze neza, mu by'ukuri nta kintu ushobora gukora ngo gikunde. Uyu munsi rero ngiye kukuganiriza ku mugongo, ndetse dukore n'umuti w'umugongo, turebere hamwe n'ingaruka zishobora gutera ufite ikibazo cy'umugongo, ku buryo ushobora kugira byinshi utakaza bitewe n'uko urwaye umugongo. Ni ukuvuga rero turebeye hamwe, umwana w'umukobwa ava iwabo hari ibi bimuzanye muri rusange. Ni ukuvuga rero iyo avuye mu rugo iwabo aba yararaga ku buriri bwiza, aba yaryaga neza, aba aje gushaka ikintu kimwe gusa iwabo batagira. Iyo rero asanze wowe mugabo ufite ikibazo runaka, eida ni umugongo cyangwa se ni ukuba ukora vuba nyine cyangwa se ukarangiza vuba, ubu umwiciye gahunda ziba zamuzanye, kuko ntago aba yaje gusasa uburiri cyangwa se ngo aze guteka cyangwa se ngo aze kugufurira. Cyane ko Imana ijya kurema Adamu ikabona ko atagomba kuba wenyine, ikamuremera umufasha umukwiriye. Yamuzanye kugira ngo amuhe ibyishimo byuzuye, kuko uko umugore n'umugabo bakoze ibyishimo byuzuye, hari indwara nyinshi birinda, harimo n'izi ndwara z'umugongo tugiye kuganira. Iyo umugabo n'umugore bakoze igikorwa nyamukuru, hakabaho kuba mwese mwabaye satisfait, bivuze ngo muba mwirinze indwara nyinshi zigiye zitandukanye. Ni ukuvuga ngo umugabo ubundi nibura agomba gukora kabiri mu cyumweru cyangwa se gatatu, ariko ntavuge ngo ndamara ukwezi, ndamara ibyumweru bibiri nta kintu ndakora. Uwo mugabo ntabwo aba ari umugabo ukwiriye, kuko uplis ukoresha umubiri niko ugenda wirinda indwara zimwe na zimwe, harimo n'iyi ndwara y'umugongo. Ni ukuvuga rero hari igihe ushobora kugira ikibazo cyo kurangiza vuba bitewe no kuba amibe na none yaragiye ikajya hariya muri disike zo hasi, ugasanga umuntu ararwaye cyangwa se uko akora akazi navuga k'imibonano mpuzabitsina, ugasanga biramuvuna cyangwa se biramugora. Wowe rero ufite iki kibazo, ukaba ufite ikibazo cy'umugongo, uyu munsi urabona igisubizo, kuko uyu muti ni umuti wizewe ijana ku ijana, kuko uwukoresheje neza mu gihe ufite ikibazo cy'umugongo ariko utarageza ku gihe cy'amadiske. Ushobora kuba ari nk'ikibazo amibe wenda yaragiye ikajya mu madiske, wajya ukora ukumva harimo ukuntu. Uyu ni umwanya wo kugira ngo wumve ko ubonye igisubizo kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Ndabakunda cyane, mu by'ukuri mbifuriza ubuzima bwiza, kuko
iyo ufite ubuzima bwiza ubuzima buzira uburwayi nta kabuza hari byinshi muri wowe utekereza neza muri rusange ni ukuvuga ngo iyo ufite ubuzima bwiza ntago wumva yuko kuri wiki mu mubiri ahubwo wumva ko uri strong ukumva yuko hari byinshi ugomba gukora intekerezo zawe zikabasha kuba zakora neza akamaro rero ko gukora imibonano yuzuye harimo kuba ari umugore ari n'umugabo mwese mugira akanyamuneza bitanga ibyishimo kuko bivura umusemburo wa estrogene ku mugore ku kigero cyo hejuru cyane ndetse n'umusemburo wa testosterone ku mugabo ku kigero cyo hejuru ku buryo n'umuntu ufite ikibazo cya prostate uwa muntu ufite icyo kibazo cya prostate namubwira ko yatugana kugira ngo tube twamufasha abashe kuba yakira ikibazo nk'icyo ngicyo kuko kwa kundi umuntu agira ama stress ahanini uzagibona umuntu ufite umushiha avuga nabi arwara umutwe udakira ahanini cyane cyane biterwa no kuba iwe mu buriri biba bitameze neza hari igihe umuntu usanga afite byose afite imodoka afite inzu afite uburiri bwiza afite everything ariko iyo mu rugo hajemo ikibazo ntabwo uzasanga ari nko mu modoka ari kuri vora ari kubone arimo kurira cyangwa ubone arajagaye bitewe n'uko hari byinshi yabuze wowe rero ufite ikibazo nk'iki ngiki aka kanya tugiye gukora umuti tugiye kukwereka ikintu ushobora kuba wakora kandi niba utanashobora kuba wabikora ukatuba watugana tukaba twagufasha cyane ko ibintu by'umwimerere ni ibintu by'ingenzi cyane kuko nukora siporo ukarya imboga n'imbuto ukabasha kuba wanywa amazi nta kabuza hari byinshi uzaba wikingiye mu mubiri wawe so ntatinze rero reka tuvubwire ukuntu uyu muti w'umugongo ushobora kuba wawukora kandi ukaba wakuvura ku kigero cyo hejuru cyane hano dufite umwana w'insina urawubona uyu mwana w'insina ushobora kwibaza ngo umaze iki turakuraho bino bibabi byawo numara kubikuraho ugenda ubikuraho imbere urabona ahangaha hano imbere harimo akantu k'agatima sinzi niba uri kukareba aka gatima ke kayo aka niko ukuramo imbere kari hagati warangiza ufashe kari agatima k'insina hanyuma ugafata n'iki kibabi sinzi niba uri kukibona iki bakita ireke ntago ndi bugisorome gusa nagira ngo nkikwereke hanyuma ufata kari agatima ndetse n'iri noreke iriya reke urangiza ugafata aka gatima kambanza nkakwereke neza wowe ushobora kumva utabisobanukiwe neza umutima ndimo kuvuga w'insina wakabonye aka k'imbere urabona ko hano hariho ibintu bikava z'inyuma ariko aka gatima kaba kameze nk'akarimo ibirere sinzi niba uri kubireba neza ibingibi aka ni kufata k'imbere nk'umuntu uzi insina ashobora kumenya akariko noneho ufata rira reke ndetse n'aka kantu uzi k'imbere kavamo ikirere
runaka niko muti hanyuma ukabifata ukabikatakata urabona kabakoroshye cyane hanyuma havamo ikirere mu mutima w'insina warangiza ugafata ireke ukabitogosa ukabitogosanya n'ikirogora kirogora sinzi niba ukizi nacyo ndakikwereka hanyuma ukabivanga ukabitogosa warangiza byamara kubira ariko nk'iminota nk'itanu ugafata amazi yabyo ukayishyira mu gikombe warangiza ukaryama hasi ukikandisha ibyo bimwe watetse iyo urangije urikanda kuva kuri diske zo hejuru no kugeza kuri diske zo hasi ugenda usa nk'umasa bwa bushyuye ikirogora n'uyu mutima w'imbere ndetse nireke ukikanda kanda noneho ugafata cya gikombe wari wateguye ku ruhande ukakimwa mujye umaze kwimasa igihe cy'iminota tuvuge uyimasa nk'iminota wenda itanu ukaburyamye nka wa muntu utakibyuka uyu ni umuti mu gihe ari amibe irimo yitambitsemo irasohoka umugongo ukamera neza ubundi umugongo mu gihe cy'iminsi ine uhita wumva niba utabyukaga uhita ubasha kubyuka niba utagiraga imirimo imwe nimubasha gukora uhita ubasha kuba wayikora muri rusange uyu ni umuti mwiza cyane ushoboye no kubona umuhoko ariko ntabwo bawunywa hari n'icyitonderwa ubonye umuhoko urawutsa cyangwa se ukawutogosa uvanze na nireke ubundi ukikandisha mu gihe utabonye umwana w'insina ushobora gukoresha ireke ndetse ugakoresha n'umuhoko ariko ukirinda kubinywa ibyo byo birimo umuhoko ntabwo wemerewe kuba wabinywa uyu ni umuti rero mwiza kuko ushyira umugongo kuri gahunda ibyo utashoboraga gukora ukaba wabishobora niba ugeze no kuri revu yo kubagwa disike tugane tuguhe imiti irahari y'umugongo kandi yizewe yagufasha ukagira ubuzima bwiza niba rero utarakora subscribe kora subscribe kandi wibuke no gukora like kandi ujye wibuka no gusharinga kuko hari benshi bafite bino burwayi usanga ku CHK abarwayi barimo bararwaye bararembye bafite ibibazo by'umugongo batabasha kuba babyuka niba waravunitse uyu ni wo muti ugomba gukoresha ukabasha kuba wakuba ku rugo abantu bamwe na bamwe umugabo usanga arampamagara ukumva ngo nararembye ndaryamye nta kintu gishoboye iyo nta kintu gishoboye rero mu rugo n'umugore abona nta kintu kivuze kuko ibiba byaramukuye iwabo ntago aba ariko bibona kuko ntuzabona utakaje icyubahiro wari ufite mu rugo ugasuzugurwa bitari bikwiriye nyamara hari ibintu byagufasha hafi bikaba byakugirira umumaro so akaryoshye ntigahora mu itama njyewe mwabanaga ni njyewe Kamere Dalila mba mbifuriza ubuzima bwiza kandi ndabakunda cyane tuzasubira ubutaha na ubutaha ciao ciao.